guterura ngo bashyire hari Imana ishimwe. Na Yesu yarabivuze uriya mugore amubwiye ngo namukirize umwana, arangije aramubwira ati ibyo kurya byanjye ntabwo ari ibyo kurya by'imbwa. Imana ishimwe. Rero gufata ijambo ry'Imana tukarivuga mu mitima ijagaraye nta kintu twakumva. Imana ishimwe cyane. Rero tubanze twiyumvemo ko twaje gusenga Imana. Ubanze ukurure ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Ubanze ukurure Imana ize muri wowe. Imana ishimwe. Wumve hari ubundi busabane uri muragirana n'Imana. Ndimo ndababeshyera murumva aka kanya turimo twumva ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tugiye gusenga Imana. Nyamuneka ntugafate ibi bintu ubifate nk'ibintu by'akamenyero, ubifate ko kwa gatatu ari ugusenga, wumve ko ugomba kuza nyine ukinjira ugasenga. Iyo tugeze muri uyu mwanya biba byahindutse, stories zirahinduka, ibiganiro bigahinduka, tugatangira iki umwanya wo gusenga, wo kumva turi gukura ubwiza bw'Imana. Hari umuririmbyi umwe waririmbye ngo nararuhiye iki, nararuhiye iki, urya munsi ntabonye Yesu, nararuhiye iki kwa gusenga kwanjye, nararuhiye iki kwiyiriza ubusa, nararuhiye iki imisozi nagenze, nararuhiye iki, nararuhiye iki, nararuhiye iki, urya munsi nabonye Yesu, nararuhiye iki. Imana ishimwe. Nta kintu twaba twararuhiye kumva yuko gusa ngo turaza tukabigira umuhango, ni kuwa gatatu turabizi, turaza turirimbe dusenge hanyuma turenze hejuru twumva ijambo twitahe. No mu masengero yacu turaryumva ijambo ry'Imana. Impamvu hariho iyi ministeri cyangwa se hariho kino cyumba cyo gusengeramo ni hahandi tuza guhura n'Imana. Imana ishimwe. Ni hahandi tuza kubwira Imana ibyacu, ni hahandi Imana yavuze ngo nimuze mwenyine twihererane munsanga. Ubu hano duhari turi ahantu hatari abantu, turi ahantu hatari urundi rusaku, turi ahantu tutari kumva ibindi bintu, turi ahantu umwana atari kukubwira ngo mama ngaburira agira twaje kwihererana n'Imana. Niyo mpamvu uyu munsi uba uriho. Imana ishimwe. Ibindi byose niyo twabireka tugasenga hanyuma tukumva ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Niyo mpamvu turindira kugira ngo dutegereze turebe abantu byibura bamaze kuba ni bangahe kugira ngo tubashe gutangira. Imana ishimwe. Twebwe tuba twaraye hano twakavuze ngo turananiwe turatashye, ariko tuba dukeneye abantu baje bakeneye gufashwa nabo kugira ngo babashe gufashwa. Imana ishimwe. Haleluya. Niyo mpamvu rero turindira tugakurura amasaha. Wowe uje none aha rero ntuze kuvuga ngo burije rekana. Imana ishimwe. Haleluya. Tugomba gusenga ukumva ko byibura hari ukubohoka kubonetse muri wowe, cyangwa se hari ubundi busabane bubaye hagati yawe n'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Tugiye rero kuririmba dusenga Imana. Usenga Imana wumva uri gushaka gukora ku mutima w'Imana, uwunyeganyiza. Hari ukuntu Imana ijya imanurwa no kureba ikavuga se uyu ninde ndi kumva, ninde ndi kumva. Haleluya. Iyo turi kuririmba cyangwa turi gusenga usanga hari izindi imbaraga zimanuka zivuye aheraho Imana, aheraho mu ijuru. Hanyuma izo mbaraga iyo zimanutse n'Imana ubwayo itangira kumva amajwi azamuka nk'imibavu y'umuriro. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Rero wowe wigomwe ukaboneka hano ukirengagiza ibintu wari gukora, umwanya wawe uharira Imana. Imana ishimwe. Ibindi byose byibagirwa, reka umwanya tuharira Imana. Ibindi bindi byakugoraga, bindi byagusaza byibagirwe, tubaze duharire uyu mwanya Imana. Hanyuma tuyibwire ngo noneho mwami turi hano ngaho nawe tugirire neza. Imana ishimwe. Haleluya. Uko tumeze uko tuvuze ijambo ry'Imana tugasenga tugataha, twasubira turi nkaho sinzi nawe navuga ngo turi nk'inyuma ya zero. Hari abantu basubire batarahura n'Imana. Imana ishimwe. Hari abantu basubirayo bagifite akajagari bari bamaranye iminsi mu mudugudu.
muri niba ari n'inkambi niba ari n'iki Imana ishimwe hanze aha duhuriramo na byinshi bidusakuriza bitujagarika tuba twavuze ibintu byinshi bitandukanye ariko hano uko tumeze gutyo turacyafite akajagari twakuye hanze Imana ishimwe tugiye kubanza dusenga Imana kurura ubwiza bw'Imana uyu munsi ntugupfira ubusa ntuse naho nta kintu waruhiye ntuse naho waziye ubusa Imana ishimwe cyane haleluya njya mbabwira ngo iyi ministeri ya Dorcas haba twebwe n'abadukurikira online dushingiye ikintu cyitwa gusenga ibindi byose biza nyuma yo gusenga isengesho nicyo kintu cyonyine kijya kibasha guhindura ibitekerezo n'iby'Imana ubwayo ikabihindura kubera isengesho Imana ishimwe Amen. Ikindi tugakora ikindi cyo gufashanya no gufasha nubwo muri iyi minsi abantu basa naho babyibagiwe ariko ndabizi neza ko amaherezo y'inzira ni muzi vision y'Imana yadushyizemo ni ugufasha Imana ishimwe rero ntabwo twabasha gufasha tutari gusenga cyonyine kijya kibasha kugukabakaba ku mutima amen kikakubwira ngo kora iki nicyo kintu gishobora kwemeza mama wanje iriya kanzi yambaye akavuga ati noneho niyumvisemo kuba nayivanamo nkayiha umuntu utayifite ni ugusenga hatabayeho gusenga nta rukundo nta tubaho nk'ibyihe Imana ishimwe hari umuntu twaze tuganira aratubwira ati jewe nari nsigaye numva no kuba mu materaniro wenda umunsi wa off mbonye nafura nkaryama nanjye nkaruhuka kandi bo kamaze iminsi ahagaze ashaka byibura agarura imbaraga zizatuma atangira akazi ejo ariko nta kindi gikuraho icyo kintu nta kindi gikuraho ako gahu ni ukubera gusenga iyo uri gusenga umutima urakwemeza ngo aka kanya ubonye wigapfusha ubusa gakoreshe mu gusenga Imana ishimwe gakoreshe mu guterana Imana ihimbaza ibyo byonyine nibyo bituma umuntu ajya abasha guhagarara mu mwanya akwiye guhagarara nicyo kintu gituma hari umukozi Imana wavuze ngo gusenga ngamasengesho atuma uryama mu nzu y'abandi itishyuye kandi ugasinzira Imana ishimwe ukaryama ugasinzira uzi neza ko inzu y'abandi ikeneye kwishyura ugasinzira kubera amasengesho Imana ishimwe amasengesho ajya atuma ushobora gusinzira ufite ideni ry'umuntu ukabona ibitotsi ugasinzira kubera amasengesho Imana ishimwe kuko uravuga ngo uko biri kose ubwo umwami Imana Haleluya nicyo gituma ntabwo ushobora kumwara imbere ya nyiri igipangu cyangwa se kiyateka wacu ufite uzi ko ese azagutabara ntabwo bishoboka ahubwo ashobora kuza kwishyuza ukamubwira ati nturebe uyu munsi ushobora kuba ntarayabona ariko ejo nzaba ndi muri pilote yanjye kubera iki kuko uzi ko umwami Imana azagutabara Imana ishimwe niba rero turiho tutazi ko umwami azadutabara dushake Satani adutabara Imana ishimwe jewe njya mvuga ngo ntakoreye Imana neza nagenda nkakorera shitani neza nawe arahemba ibihembo bye birihuta bikanarangira vuba ariko uba wabibona Imana ishimwe haleluya amen harasi pana gusenga by'umuhango pana gusenga kuko wumva ari nko gutamporeza cyangwa gusenga ngo reka numva icyo Imana ivuga hari igihe nayo izaceceka Imana ishimwe haleluya iyi Imana izaceceka kandi niducecekana tuzaribwa dushaka kumva ijwi ry'Imana turibura mu gihe twagize gute twararikeresheje Imana ishimwe haleluya dukorera abantu barakumenyereye ntabwo bagishaka kwihanira kureka Uwiteka we abantu barabivanze ariko ndakwinjiza kugira ngo utange imbabazi Imana utange imbabazi mu bwoko bwawe kugira ngo tutagirwaho n'urubanza urakoze Mana urakoze kukugira neza kandi urakoze kukugira izina ryawe nirihimbazwe kandi nirishyirwe hejuru izina rya Yesu amen Imana ishimwe amen Imana ishimwe cyane amen Imana ibaho umugisha kandi Imana itanga imbabazi mu izina rya Yesu reka tujye mu ijambo ry'Imana tugiye kureba mu gitabo cya Zaburi
igice ni 11 turasomaho umurongo umwe gusa wa 3. Zaburi 11 umurongo wa 3. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo niba ifatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki? Niryo jambo ry'Imana tugiye kugira dusenga uyu munsi. Mana ishimwe. Niba ifatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki? Haleluya. Haleluya. Nuko iryo jambo tugiye kugenderaho uyu munsi ririmo riratubwira dusanga muri Zaburi 11 umurongo wa 3. Niba ifatiro zishenywe umukiranutsi akora iki? Mana ishimwe. Amen. Ese niba ibyo ubona ubuzima bwawe ukabona burasa n'ubusenyutse wakora iki? Mana ishimwe. Ese niba ahantu wari ushingiye ubona hasenyutse wakora iki? Mana ishimwe. Ese niba ubona mu muryango aho wari uhagaze ukabona biranze wakora iki? Mu gihe uri umukiranutsi wakora iki? Iyi imfatiro zisenywe umukiranutsi akora iki? Icyo ni ikibazo uyu munsi Imana irimo iratubaza. Ntugire ngo ni jyewe ndi kukikubaza. Imfatiro zawe ziramutse zisenyutse wakora iki? Mana ishimwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Niba ibyo wari wiringiye birangiye wakora iki? Niba ubona aho wari uhagaze hasa naho hasenyutse wakora iki? Mana ishimwe. Haleluya. Amen. Hari abantu imfatiro zabo zagiye zisenyuka tugiye kureberaho urugero. Ese bakoze iki mu gihe imfatiro zabo? Mana ishimwe. Amen. Haleluya. Turagendera muri iri jambo ariko kandi tugiye kureba andi magambo ari muri Habakuki. Muze haturebera Habakuki ibice 3 kugira ngo cyangwa se Oliva uhagera mbere. Soma mu izina rya Yesu. Amen. Naho umutini utatoha n'inzabibu ntizera imbuto bagahingira ubusa imyelayo n'imirima ntiyera imyaka n'intama zigashira mu rugo n'amashyo akabura mu biraro. Nta kabuza ko nishimana Uwiteka nkanezererwa mu Mana y'agakiza kanjye. Mana ishimwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ese mufite imbeho? Oya. Ko mbona mwipfumba suku. Mana ishimwe. Amen. Habakuki imfatiro zari zisenyutse. Haleluya. Habakuki yaravuze ngo naho zaba zasenyutse. Mana ishimwe. Inzabibu ntizera imbuto. Haleluya. Wacuruje ntibigende. Imfatiro zasenyutse. Amen. Amen. Ngo amatungo ng'inka zigashira mu biraro. Imfatiro ziba zasenyutse. Mana ishimwe. Ngo ndetse n'abahinga ngo bagahingira ubusa imyelayo. Imfatiro ziba zasenyutse. Uzi guhinga ukarumbya. Imfatiro ziba zasenyutse. Mana ishimwe. Amen. Hari umuntu wo muri famiye wigeze guhinga birarumba pe kandi yashoyemo amafaranga menshi. Arangije amaze kubona ko bipfuye baramubwira ati buriya wowe impamvu uteza kandi washoyemo amafaranga
ariko ntiweze nuko nta kantu ujya uhingiraho. Imana ishimwe. Hari inzira nyinshi abantu bajya bacamo igihe imfatiro zasenyutse. Imana ishimwe. Nawe barangije baramubwira ati buriya nyamara ushatse agati ugashyira muri uriya murima nukuri pe wakeza nk'abandi. Ntukabona abantu beza nuko baba bafite akantu bahingiye. Ati se nagakura he? Umuntu aravuga ati jewe nzakagura. Hari agati ushyiramo mbere urimo urabiba ukagashyiramo ugahingiramo. Ati kandi nuwaza kwabura ibyawe nta kintu bitanga. Imana ishimwe. Aragera akamuhaye, arangije kukamuha aragenda arahinga. Amaze guhinga agashyizemo, amaze kugashyiramo ntikarangira, arakazana agasiga mu rugo, agashyira mu rugo nyine arakabika. Ngira ngo yaravugaga ati n'ubutaha nzagaheraho. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Ka kantu yazanye imfatiro ntizasenyutse, yashatse icyo gukora kuko imfatiro zasenyutse. Yahingiye ubusa nkuko Habakuki yabitubwiye, yahingiye ubusa. Hanyuma imfatiro zisenyutse rero ka gati yasigaje atakajyanye nyine atagashyize mu murima, yashyizemo gake kandi agasigaza, nyuma kaza kuvamo kamuviramo ihembe. Bitangira kujya bivugira mu mwana we wivu. Noneho biramucanga, aravuga se byagenze gute? Nirutse se mu bantu bagiye, ntabwo nigeze njya mu bapfumu, sinagize gute? Uyu mwana wanjye bimeze bite? Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Bagiye kumusengera bimuvugiramo ngo kagati wazanye, kandi wazanye gushyira mu mirima ngo urahinga, kari niko kari gukora. Imana ishimwe. Imfatiro iyo zisenyutse umukiranutsi akora iki? Uyu ntabwo yari umukiranutsi, ariko murabyumvise icyo yakoze kugira ngo abashe kuba. None se wowe zisenyutse ukora iki? Habakuki waratubwiye ngo uko bimeze kose nubwo inka zashira mu biraro ngo inzabibu ntizera imbuto bagahingira n'ubusimyerayo, nta kabuza ko nezererwa Imana y'agakiza kanjye. Imana ishimwe. Uwo ni umukiranutsi. Habakuki niko yavuze. We nubwo zasenyuka nta kabuza arakomeza anezererwa Imana y'agakiza. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Ese wowe iyo zisenyutse ukora iki? Ese ureka gusenga ngo kuko zasenyutse? Uyu munsi nababwiye ku kintu cyitwa gusenga. Ese uravuga ngo kuko aho nari niringiye bipfuye gusenga singisenze cyangwa se hari ikindi gukora? Imana ishimwe. Ariko Habakuki waravuga ngo uko biri kose nta kabuza nzakomeza nishimira Imana y'agakiza kanjye, kubera ko ntabwo nkorera Imana kubera yuko nejeje, ntabwo senga Imana kubera yuko nacuruje bikagenda, ntabwo senga Imana kubera yuko mwene data wamfashaga ari kumfasha, nabireka nzakomeza senga. Imana ishimwe. Icyo ngicyo nicyo cyonyine umukiranutsi akora mu gihe imfatiro zasenyutse. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Hari abagabo bamenye icyo gukora mu gihe imfatiro zari zasenyutse. Hari umusore witwa Daniel. Imana ishimwe. Twese turamuzi. Amaze kubona imfatiro zisenyutse, amaze kubona ahantu yarari kurira byanze, amaze kubona i Babuloni hariya, Imana ishimwe, bikomeye, abona izifatiro zasenyutse. Imana ishimwe. Haleluya. Aravuga ati nyiri iwacu nasengaga Imana, none ngeze aha banegetse gusenga ibindi bintu biranze. Ese imfatiro ko zisenyutse nkora iki? Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Ko
zisenyutse nkora iki? Daniel aravuga ngo noneho ubwo zisenyutse bakaba bari kumbuza gusenga, bakaba bavuga ngo Imana nidusenga Imana twasengaga ngo baraza kutugirira nabi, ahubwo reka nzamuke mu cyumba cyo hejuru nyingure n'imiryango yerekeje Yerusalemu. Haleluya. Imana nasengeraga i Yerusalemu ntago ngomba kuyihindura kuko ngeze i Babuloni, kubera ko imfatiro zisenyutse ntago ndi bubihindure, ahubwo ngiye gukingura imiryango amadirisha yerekezayo, ngiye kuyakingura nkomeze nsenga Imana y'iwacu. Haleluya. Imfatiro iyo zisenyutse umukiranutsi ntabwo aryama. Imfatiro iyo zisenyutse umukiranutsi ntabwo ari bwabona ngo kubera ko bincikiyeho y'Imana ntabwo ikintu abaye. Abantu benshi dufite ikibazo, urabona ko byakomeye ukavuga ngo iyo Mana iri he, ngo si Imana yavuganaga nanjye ngo yari Imana, ugatangira ukavuga ngo n'ababahanuzi babanuriye bari baravanye. Mana ishimwe, kubera yuko imfatiro zagize gute zasenyutse, unaniwe guhagarara ku Mana, unaniwe gusenga nk'uko wasenga ngo byanze. Mana ishimwe, ariko ndagira ngo nkubwire ngo iyi mfatiro zisenyutse ahubwo nibwo wambara imbaraga zo gusenga no gutumbira Imana yo mu ijuru. Mana ishimwe. Haleluya. Haleluya. Daniel akingura amadirishya aravuga ngo ahubwo reka banabimenye ko nkiri gusenga ya Mana. Mana ishimwe. Kandi ifatiro zari zasenyutse, baramubwira ati ni mu rwobo rw'intare nta kindi. Arangije aravuga ngo sinkanzwe n'izo nzobo z'intare, izo ntare zirandya ariko zirandyana Imana y'iwacu. Haleluya. Mana ishimwe. Arakomeza arasenga, bagera aho batanga ibirego, bagera aho bamugeza muri urwo rwobo rw'intare. Arakomeza aravuga ngo uko biri kose nubwo imfatiro zisenyutse ariko sindibwihakana Imana yanjye. Arakomeza arasenga kugeza aho Imana yamanutse ibumba akanwa k'intare, nyamara ngo zari zishonje. Haleluya. Iyi mfatiro zisenyutse ukora iki? Wowe ukora iki? Wowe uri kunyumva, wowe unkurikiranye, zisenyutse ukora iki? Haleluya. Nyamara ikintu cyo nabonye, iyo wamaze kumenya ikintu wakora mu gihe imfatiro zasenyutse, Imana iramanuka igatabara. Ariko iyo utenebutse kuko imfatiro zasenyutse, ibyago nabyo n'amakuba biriyongeranya. Mana ishimwe. Haleluya. Meshake, Sheduraka na Abednego imfatiro zirasenywa, barababwira ati nimutunamira iki gishushanyo, umva ibyanyu birarangiye, umuriro urenyegezwa inshuro 7. Baravuga ati nimushaka mwenyegeze na 20. Imfatiro nubwo zisenyutse, nubwo twari dukunzwe none tukaba tugambaniye, imfatiro zacu zigasenyuka, nta kintu kiri buhindureho ko. Haleluya. Ntacyo biri buhindure ko turi busenga Imana y'iwacu. Nkangure mu mabeni imfatiro zamusenyuka. Mana ishimwe. Nebukadineza atanga itegeko, aravuga ngo nibibeshya, ntago nitayeho ko nabakundaga, ntago nitayeho yuko barabahungu niyumvamo, niba banze kukiramya bajye mu itanura ry'umuriro. Barangije baravuga nabo ngo Imana dusenga ishobora kudukiza, ariko nubwo itadukiza ntago turi gupfukamira kino gishushanyo, nubwo itatugirira neza, nubwo itadukura muri uwo muriro. Mu gitondo yahoze atubwira ngo ntago umuriro wawe ukiri utawunyuzemo, kuko ijambo ry'Imana riratubwira muri Yesaya ngo unuca mu mazi ntazagutembana, ariko ntabwo yigeze uvuga ngo ntuzayacamo. Yaravuze ngo uzayacamo, ariko ushobora kuyahagararamo ugahaga. Mana ishimwe. Ushobora guca mu muriro, icyari umuriro kigahinduka barafu ntushya, ariko wawuciyemo. Kuki abakristo b'iki gihe, kuki abarokore b'iki gihe turi gutinya guca mu bigeragezo? Mana ishimwe. Njyewe bisigaye biza nkavuga ngo gira vuba, n'ikindi cyari gisigaye nyuma cyagize vuba kigacaho nacyo nkabimenya. Mana ishimwe. Imfatiro zijya zisenyuka no kubakiranutsi, ariko Meshake, Sheduraka na Abednego bamaze guhamya baravuga ngo uko biri kose Imana dusenga ishaka kudukiza, ishobora kudukiza amaboko yawe Nyagasani, kandi nubwo itadukiza
ntabwo bishoboka. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Ngo bagezeyo ngo barangije babakiniraho ngo bakajya babwira ngo mwaturirimbiye ngo indirimbo mwaririmbaga muri Yerusalemu. Barangije baravuga ngo ntidushobora. Haleluya. Niho baririmbye iriya ndirimbo ngo twangaga kuririmbira Imana yacu Uwiteka kandi turi mu mahanga, twafataga inanga tukazimanika ku biti byari ku nkombe z'imigezi. Haleluya. Haleluya. Ngo Yerusalemu, Yerusalemu murwa w'abera, Yerusalemu, Yerusalemu ndagukumbuye yewe Siyoni we, nkumbuye kuzabona Yerusalemu. Amen. Amen. Banze kuririmbira Imana yabo bari mu mahanga, bafata inanga barazimanika, baravuga ngo turakumbuye Yerusalemu, dukumbuye kubona Yerusalemu. Imana ishimwe. Ariko twebwe turimo turagera ngo mu myaka 25 ngo twagume ngo kubyacitse none ngo no kubomboka ndabyemera. Imana ishimwe. Uririmbiye Imana uri mu mahanga, Imana yawe ugiye kwiririmbira mu mahanga. Imana ishimwe. Ariko iyaba wari ukumbuye Yerusalemu ukavuga ngo sinzaririmbira Imana yanjye nkiri mu mahanga, ntago nzabomboka ndakora ubukwe, ikanzu ngomba kuyambara, Imana yavuganye nanjye uko biri kose ndayambara. Icyo gihe Imana nayo iravuga ngo wa umwana wanjye yampamije, reka soze iseze. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Guma ku Imana yavuganye nawe nubwo imfatiro zisenyutse. Haleluya. We gucika intege kuko umukiranutsi ngo n'intambara nyinshi ngo ibimugerageza ni byinshi, ngo ari Uwiteka nawe agamukiza muri byose. Imana ishimwe. yuko amari bakakora. Haleluya. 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 Iyi mfatiro zishenywe umukiranutsi akora iki? Imfatiro zirasenyuka. Haleluya. Narindi ku isi ndi umuntu nanjye nk'abandi, nari mfite ababyeyi nk'abandi, imfatiro zirasenyuka. Imana ishimwe. Sigara ntagira uwo mbwira ngo yewe, sigara ntagira uwambaza ngo bimeze bite. Imana ishimwe. Sigara ntagira uwambaza ngo se ku ishuri watsinze, abo bose nabo birane. Imfatiro zasenyutse. Haleluya. Haleluya. Imfatiro zijya zisenyuka ugasigara na Yesu wenyine. Niyo mpamvu Yesu mukunda, niyo mpamvu nakemera ngasiga n'ibyo ntuze byose kubera iri zina ryitwa Yesu. Imana ishimwe. Amen. Imana, imfatiro zirasenyuka. Ngenda mwisi nk'ikiwerewere, nkagenda ntazi aho ndi kujya, ntazi naho ndi bugarukire, nkafata ikirere gusa. Imana ishimwe. Imfatiro zasenyutse. Haleluya. Imfatiro zirasenyuka. Nageze aho ngira igikomere numva umuntu uvuze ngo mama, bikaba nk'icyayi imbere yanjye. Ni gute umuntu utumva mama? N'ubu sinashobora gupfa kubikwira. Nabyo nashobora. Ntabwo ni nyine ni kwa kundi ubana n'ibikomere ukamenyera ko ari bwo buzima. Urumva imfatiro zisenyutse, zishenywe, umukiranutsi akora iki? Imana ishimwe. Ese wakora iki nyine zasenyutse? Ni iki kintu wakora? Imana ishimwe. Abaje none abarihangana barafatira aho tugejeje. Narindimo mbabwira ukuntu imfatiro zasenyukiyeho, nkajya ngenda mwisi ntaza honge. Imana ishimwe. Ahantu nkandagiye urufatiro rugasenyuka, uzi kugenda ugasa naho ukandagiye ku kiraro nacyo kigacika. Imana ishimwe.
ukandagiye ikiraro kigacika, aho ugeze hose kigacika, imfatiro zigasenywa neza. Mana ishimwe. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo kubera kwikomeza kuwiteka byanteye gukomera, na n'ubu niyo mpamvu mpagarara nshize amanga, nkabasha kuvuga ngo ese zisenyutse wakora iki, nkabasha kukubwira ikintu wakora, kuko nzi ko njyewe byarankore kandi birakora. Mana ishimwe. Ariko urasanga umuntu akantu gato ngo ifatiro basenyutse, ngibyo nacuruzaga byanze, no gusenga agatangira gusiba gusenga, ngibyo yacuruzaga byanze. Mana ishimwe. Ariko ndagira ngo mbwira ngo igihe weretse Satani ko imfatiro zasenyutse, nawe azisenyurira rimwe. Mana ishimwe. Hallelujah. Amen. Nagira ngo mbabwire ngo ntago nyivuga Imana, njya mbatangaho urugero bameshake nabada yewe ubwanjye ndurugero, kuko imfatiro zarasenyutse zireba. Mu muryango w'abana 11 nsigara ngenda ameze nk'ikintu kitazi iyo kiri, nafite nawe ngenda ngo niyengeke mu nzu byibura nazo zasenyutse zatwitswe, nsigara mu isi kubona isi gukanuriye gutya. Uri umwana w'umukobwa ufite imyaka 10, nta nyogosenge ngo njya numva bamwe ngo ndi kwashanga, njye ntawe nari mfite mu nzu, ako gasangirira ryakurenze. Mana ishimwe. Ngo ifatiro zasenze ngo byakomeye ngo jewe Imana yanoje ubuzima ku buryo urufatiro nkandagiyeho rwose iyo rusenyutse mitamenye icyo ngomba gukora kandi nkamenya ngo haraboneka ubundi. Mana ishimwe. Nago mungabana kuko niba Imana yaranyubakiye udufatiro fatiro kuva mu myaka 10 nkabangeje 37 je sinduru yi. Mana ishimwe. Amen. Nkabanyigejeje icyubaka imfatiro, nta kintu gifatika, ni imfatiro gusa, ariko narwubaka rugasenya, ariko ndacyavuga ko Yesu ari Mana ishimwe. Umunsi umwe navuye mu mirambo nkuwemo n'abantu, maze iminsi ntago nyizi, cyonzi cyo nuko bankubise imiringa nsinza aho nagiye, nkongera kuzanzamuka mbona abantu babyimba nafataho bagaturika, nzamuka mu mirambo yandyamye. Imana inyubakira agafatiro kw'intera hamwe imwiranjyana, ingejeje mu rugo isati fata icuma ati ndakwicana n'iyo nzoka, ubwo rufatiro narwo rurasenyuka. Mana ishimwe. Aritambika araduhishaho gatoya, hashize iminsi ati reka da nabo mwaheshe mubazane kugira ngo tubafashe. Turagenda ngo bagiye kudufasha, kumbi nabo bagiye kutwica, dusanga icyobo cyacukuwe kinini, ubwo rufatiro narwo rurasenyuka. Abo twari kumwe bose babiciraho ngaba baroha mu cyobo bareba bakanuye, hanyuma njyewe Imana irongera yubaka kandi gafatiro. Mana ishimwe. Aho nayo irahankura, irongera avuga ngo baho. Niyo mpamvu iriya ndirimbo nyikunda, niyo mpamvu ririya jambo ryo muri Ezekiyeli 37 ndarikunda. Mana ijya ibasha gutuma amagufa yumye abaho. Mana ishimwe. Imana yagendaga inyubakira udufatiro tudafatika, ariko ikatwubaka. Rero niyo mpamvu mubwira ngo niba urufatiro rusenyutse wakora iki? Inyukana. Icyo cyobo maze kukivaho, twagenze urugendo ntazi, baza urugendo rwo kuva mu Rwanda ukagera Tanzania n'amaguru, kuko neza ngezweho ku mwobo neza arije ngiye gutabwamo bakubita urupanga ngwemo. Wa mugabo arongera aragaruka aravuga ngo no neza ngeze ku munwa wawe, avuga ati mwe kumwica kuko namuhawe nabi wawe. Imana yongeye shyiraho agafatiro nyine. Mana ishimwe. Naho ngaho ndahava, turagenda Tanzania n'amaguru, tugezeyo mu gihe nyiri kuri rwa rufatiro rwa wa mugabo, tugezeyo duhura n'abanzi neza biwacu, vuga ati nta makuru mufite mubitse inzoka. Arangije urufatiro rurasenyuka narwo, aravuga ati turamumutware, twari tuzi ko ari uwacu, twamuhawe n'abantu bari baje mu kazi, kwica babyitaga akazi. Twamuhaye n'abantu bari baje mu kazi batubwira ko bamuzi, natwe turamwisha. None niba ari inzoka muze mutware, n'uwanyu tugize Imana n'uwanyu. Bageze aho bahaga amaraso, bagera aho basiganira kwica, bagira Imana bavuga ngo ndamuzi mu mwica, ati Imana ishimwe ica nawe n'uwawe. Urwo rufatiro narwo rurasenyuka.
ariko ndagira ngo nkubwire ngo igihe urufatiro rusenyutse Imana ibifite akandi kanzu. Haleluya. Mana ishimwe ibifite akandi kanzu iri buce kugira ngo ube. Urwo rusenyutse ndagenda ndatomagira mu nkambi ntazi, ariko reka mbabwire inshuti zanjye nimukabone twarakomeye agahanga kakamera nk'urutare, dufite ibyadukomeje. Ariko we kantu gato karaza wasaze warize ntunasenze ngo urufatiro rurasenyutse biracitse, uzakomezwa n'iki niba utabasha kwihanganira ko rwasenyutse gutegereze ko Imana iba ku rundi? Haleluya. Mana ishimwe ihanganira huri. Iyo urufatiro rusenyutse Imana ibifite iyindi nzira iri bunyuzemo ikubaka kandi gafatiro. Nazengurutse muri iyo nkambi ntangira kubaho nka shokora, ntangira kubaho niba ari shokora niba ari ibi, ntangira kubaho njya kwiba ibyo kurya aho babifatira. Nge nta buzima ntanyuzemo nshuti yanjye, niyo mpamvu ntazakangwa ngo ibyo kurya byabonetse ntibyabonetse, nta kibazo mfite bwose. Imana yarankomeje agahanga karakomeye. Imana ishimwe yarantoje. Ndagira ngo nkubwire rero niyo mpamvu ntazakwemerera kuguhagarara imbere uri umutesi. Komera dufatane mu maboko tugende. Urufatiro ni rusenyuka dufatane mu maboko dusenge, duhamagara Imana izigira ibindi yubaka. Imana ishimwe. None se ko ntarapfa nuko ibyari bunyice bitari bihari? Narazengurutse nkajya ngenda njijisha uyu munsi aho nagiye gufatira ibiryo ateka kana karajyaye nitukaza ati nge muranzi, nkabumvisha ukuntu banzi, nkahimba n'izina ry'umubyeyi ntazi, ahubwo agenda uwo kwa runaka. Bari benshi amayeri yose y'amacenda nagira Imana nkabona ngo ngaho gaco kagende ngo ntikagaruke bajye biyizi umutima niyo wari uzi ko Imana ishimwe kugaruka mu Rwanda. Noneho nagarutse mu buryo bw'ibitangaza nabo, ariko noneho imfatiro zarasenyukiye rimwe. Imana ishimwe. Uyu munsi mama Fina nyakira ejo ati reka shwi hoshigenda umugabo yanze. Mama aje akantoragura, yantoragura iminsi 2 nango yagize impuhwe ngo yewe ngo nimurokore ngo yarari mu mwuka nka bimwe nabwiraga Mutoni ngo yabari mu mwuka ati ngwino nukuri icyo nzarya uzakirya niba n'ibishyimbo zabiri. Hashira iminsi 2 asubira mu mubiri ati shwi igirayo urufatiro rugasenye. Imana ishimwe. Ariko ndashimira Imana ko muri ubwo buzima bwose sinigeze niyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Amen. Nahagaze ku Uwiteka ndamukomeza, ndavuga ngo nubwo bimeze gutya uri Imana. Hakagera aho bindenga nkabyuka naza aho ndi bujye, nkabyuka naza aho ndi bwirirwe, nkajya kurara mu misozi ngo ndimo ndasenga, bugacya nashaka ko bucya abandi bakajya gutaha iwabo, je ntahafite. Imfatiro zarasenyutse. Imana ishimwe. Hari ubwo nageze aho numva biranze ndavuga ngo ariko noneho ubu wava ku isi ko numva kubaho gupfa bindutira kubaho. Nagenda ngo ngiye kwiyahura, sinzi nuko biyahura. Mura n'umuhanuzi, mujye mukunda abahanuzi. Byabiyo nyine ni sawa, ibiyo birakora. Imana ishimwe. Sinangu bakunda nanguza kubagerageza. Mura n'umuhanuzi arambwira tugiye ni ndumva ntaza aho ngiye. Ati Imana imbwiye ko ugiye kwiyahura, kandi ugiye kwiyahura imbere yawe ni heza. Amasezerano ndimo kano kanya ntaranagera. Imana yampaga muri ubwo bupfubyi. Imana ishimwe. Hatuzabaho neza, uzabyara nkumva nibishoboka, nzabyara se nanjye ubwanjye sindiwe. Nzakubakira nabuze naho kurara. Ndi igiki? Je niwe wazaga kuneta narakubaza ubusurane uzi icyo uri gutereta cyangwa wibeshye. Ufatira iyo zisenyutse kuki. Ariko byibura nkavuga ngo uko bimeze kose reka ndeke gupfa. Imana igutera igipindi inshuti yanjye. Ushobora kuza Debora ati yeye ati gende yumfite yuwene mu muciyo akakubwira, kandi Imana irimo iragukomeza kugira ngo ubashe kwihanganira muri Nairobi kugira ngo yuwene uyitegereze. Imana igitutera igipindi kandi kikadukomeza.
yaneraga igipindi ngo zakugira neza nkamara nk'uwo mwaka ndi kuri rya jambo izangirira neza, reka ndeke gupfa izangirira neza, reka ndeke kwiyahura izangirira neza, ejo ni heza nkajya ku ishuri mvuga nti wenda nziga mba umuntu ukomeye. Haleluya. Ariko iyo imfatiro zasenyutse Imana iguteza n'abakuroga, wagera ku ishuri ugapfa, wagaruka mu rugo ukaba muzima. Imana ishimwe. Ariko agahanga karakomeye. Ndagira ngo mbwire ngo imfatiro zisenyutse ufite icyo wakora. Imana ishimwe. Haleluya. Iyo urufatiro rusenyutse nta kindi ukora uretse gusenga, uretse kwikomeza kuwiteka, ukavuga ngo kuko nicyo gituma ntamwara. Nicyo kintu cyonyine ukora mu gihe urufatiro rwasenyutse. Ariko nirusenyuka ugatangira kuganya, ugatangira kuvuga ngo naho nari negamye biranze, n'uwo nari mbonye aragiye, n'akazi nari mbonye kashize, ese biragenda gute? Haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo uzahama mu mfatiro zisenyutse, zizahama zisenyutse. Imana ishimwe. Ariko komera, uruhanga rwawe rukomeye, rumere nk'urutare. Haleluya. Yesaya 50:7. Ukomere. Nahadusomera aho hano. Wumva icyo ugomba kuvuga mu gihe urufatiro rwasenyutse. Tugiye gusoza. Ntabwo turi butinde, bakereye barihangana. Haleluya. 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 Amen. Imfatiro zisenyutse nshuti yawe. Reka dusomere Yesaya 50:7. Twumve icyo tukwiye gukora igihe urufatiro tubona rwadusenyukiye. Amen. Kuko Umwami Imana izantabara, cyo gituma ntamwara, cyo gitumye nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Igihe urufatiro rusenyutse. Haleluya. Wumvise icyo umukiranutsi akora? Ese wumvise icyo umukiranutsi avuga? Kuko Umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Utsindishiriza ari hafi, ninde uzamburanya? Duhagarare twembi. Umurezi wacu, umurezi wanjye ninde? Nanyege. Haleluya. Wabyumvise? Iyi mfatiro zasenyutse. Mama aje. Iyi mfatiro zasenyutse. Ujye uvuga ngo kuko Umwami Imana azantabara. Haleluya. Ntugatinye umuntu, ntugatinye ngo byakomeye, nyine urutare agahanga kabaye urutare uratsinda. Uko tumeze gutya, hari umuntu urufatiro rusenyutse, tumufashe gusenga. Haleluya. Imana ishimwe. Imfatiro zisenyutse umukiranutsi akora iki? Urakomera ukabwira Satani ngo uva twumvikane. Nubwo bimeze gutya, mu ijuru hari Imana. Nubwo bikomeye gutya, mu ijuru hari Imana. Haleluya. Nubwo mbona nta nzira, mu ijuru hari Imana. Imana ishimwe. Haleluya. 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 Ndagira ngo nkubwire ngo wikuke umutima. Uyu munsi natumwe kukubwira ngo niba urufatiro rusenyutse, komera, senga, rarama. Ngo mu rugo noneho ngo bimeze na wasenze rwasenyutse, nyine urufatiro rwasenyutse. Wigira amagambo menshi, senga. Ugutsindishiriza ari bugufi. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Reka nkubwire urufatiro rwasenyutse.
ushobora no kwita muri borogari nayo ikanagwa. Ubajije Debora urufatiro rw'umusenukanye uko byagenze, yabaye umusazi, yaduhaye ubuhamya, yabaye umusazi. Mana ishimwe. Uzi urufatiro gusenyuka n'umwana wari ukuze wibyare wajya kumureba ati ntawuha, urufatiro rwasenyutse inshuti yanjye. Ariko sinkunda abantu utuntu tw'amafuti twasenyutse basaze, ngo utugambo ngo wasaze. Urufatiro ngo noneho ngo si ngo runaka ngo yamvuze ngo jye sinzagaruka gusenga, bireke, nta byari bikurimo. Mana ishimwe. Ariko ndagira ngo nkukomeze wowe uri hano n'abadukurikiye kugira ngo ukomere ku munsi mubi. Igihe urufatiro rwasenyutse umenye icyo ugomba gukora, usenga Imana, ufunge, ufate icyumba cyawe cyangwa se ujye ahantu ku musozi uvuge ngo Mana dore urufatiro rwasenyutse, ariko nubwo rusenyutse ndabizi unsindishiriza uri bugufi bwanjye, ngwino undwanirire, nyambika imbaraga undemere urundi rufatiro. Mana ishimwe. Amen. Imana igiducira kanzu. Haleluya. Imana igiducira kanzu iyo urufatiro rwasenyutse ikaguha ikindi cyerekezo. Wenda urundi kuko hari urwasenyutse. Ndadukomeza. Ibaho imbaraga zo gukomerera muri cya gihe urufatiro rwasenyutse. Mana ishimwe. Haleluya. Uzi ko urufatiro rushobora gusenyuka no mu muryango rugasenyuka. Uzi ko urufatiro rusenyuka no mu bana rugasenyuka. Uzi ko urufatiro rusenyuka no mu baturanyi rugasenyuka. Uzi ko urufatiro rusenyuka n'abashumba bawe rugasenyuka. Mana ishimwe. Ariko urufatiro mu gihe rusenyutse ukora iki? Ni ugutumbira Imana ugasenga, kandi ikintu kizananira isengesho uzavuga ati ya Mana yaratubeshye. Mana ishimwe. Ariko abantu benshi imfatiro zirasenyutse, bagiye kwirwanirira, bagiye kwishakira inzira kubera ko babona nta rufatiro. Imana tubabarire, twambika imbaraga muri iyi minsi zo guhagarara ku rufatiro neza n'irujya Yesu Kristo wa Nazareti. Uri Imana ikomeye, uri Imana ikiranuka muri byose. Nyemerera Nyiringabo Imana wite ku bantu imfatiro zabo zisenyutse. Uri ndiho kandi uzahora witeka ryose, nta wakubanjirije nta nuzaguheruka. Nyemerera byiringiro bizima abantu bari hano data, abadukurikiye Mwami, reka abantu imfatiro zisenyutse wongere ubambike izindi mbaraga, wongere ubarwanirire, wongere ubambike imbaraga zo gukomera, ukomeze uruhanga rwabo Uwiteka nkuko wabanye nanjye, nkuko wagiye undwanirira, nkuko wagiye unyubakira izindi fatiro. Nyemerera Jehova Shama, nyemerera Elohimu, nyemerera El Shaddai, wongere gukomeza imfatiro z'aba bantu, wongere kubambika imbaraga zo kuba muri kino kigeragezo, zo kuba muri bino bigoye, zo kuba muri buno bukene, zo kuba muri buno bushomeri. Nyemerera twambike izindi mbaraga Mana. Mu gihe imfatiro zacu zisenyutse, wowe witamurire, wowe wigaragaze, utwambike imbaraga, ntudutererane, ntudute mu maboko y'abadushaka, ntuduterere mu kanwa k'abashaka gutumira burunguri, ahubwo Nyiringabo Imana udukomeze. Urakoze Nyiringabo, ndagushimye. Ngakomeza kuganza, komeza gutegeka abarwayi imfatiro zisenyutse, ubarwanira ubambike imbaraga, ubakize mu izina rya Yesu. Uwiteka we, turasenze buri wese ahari Nyiringabo kugira ngo imfatiro zacu zongere kuba zinzima. Bisabye nize mu izina rya Yesu. Amen. Undo ngigukunda wandikira urwa kabiri, mubwira iby'ubwami ko bwegereje, witegure umese ibishura byawe, ko tumeze nk'ibisukwa ku bw'icaniro, kuko n'igihe cyacu gisohoye. Ibihe bizashira, abantu benshi bazibagira rya jambo ry'imfatiro, wibutse abasigaye bose begereye antebe bitwaje intwaro zose, tuzamuke
wa musozi